Tugiye gutembera akarere ka Gatsibo. Gatsibo ni akarere kamwe mu turere turindwi tugize Intara y'Uburasirazuba mu Rwanda. Akarere ka Gatsibo gahana imbibi n'igihugu cya Tanzania mu burasirazuba, ni mu gihe mu majyaruguru yako hari akarere ka Nyagatare. Mu burengerazuba bwa Gatsibo hari akarere ka Gicumbi, naho mu majyepfo ya Gatsibo hari akarere ka Rwamagana ndetse n'akarere ka Kayonza. Aka karere ka Gatsibo gafite ubuso bwa kilometero kare 1578, ni mu gihe umubare w'abari batuye Gatsibo muri 2022 bari 551,164. Ubucucike ku kilometero kimwe bari abantu 350. Abatuye mu mijyi ni 55,351, naho abatuye mu bice byo mu cyaro ari 400,000 n'abantu 95,813. Aka karere ka Gatsibo kagizwe n'imirambi, ntabwo gafite imisozi miremire, kakagira imibande ndetse n'amashyamba. Umurwa mukuru w'aka karere ni Kabarore. Kano karere ka Gatsibo kagira ikirere gishyuha. Aka karere ka Gatsibo gafite imirenge 14, kakagira utugari 69, kakagira imidugudu 603. Dore amazina y'imirenge 14 igize akarere ka Gatsibo. Hari umurenge wa Gasange, umurenge wa Gatsibo, wa Gitoki, Kabarore, Kageyo, Kiramuruzi, Kiziguro, Muhura, Murambi, Ngarama, Nyagihanga, Remera, Rugarama ndetse n'umurenge wa Rwimbogo. Muri 2023 abari bafite amazi meza muri Gatsibo bageraga kuri 49%. Mu burezi, Gatsibo ifite kaminuza. Hari kaminuza ya UTAB, University of Technology and Arts of Byumba, ifite ishami i Kiramuruzi. Hari kandi n'amashuri yisumbuye agiye atandukanye nka Ecole Secondaire Gasange, TTC Kabarore, Collège AD Gituza, Gakoni TSS, Gasange TVET School ndetse n'andi mashuri atandukanye. Muri kano karere ka Gatsibo hari ibigo by'ubushakashatsi nka CIFOR ISRAF. Iki ni ikigo gikora ubushakashatsi ku buhinzi n'ubworozi, ndetse hari n'ikindi kigo gikora ubushakashatsi ku mutekano w'ibiribwa. Muri Gatsibo hagiye hari ibigo nderabuzima byinshi nka Gituza, Kabarore, Gasange, Gatsibo, Gitoki, Kageyo, Kiramuruzi, Rwimbogo, Nyagihinga ndetse na Remera. Muri Gatsibo hari inganda nyinshi zitandukanye nk'urutunganya amandazi, urutunganya umusaruro w'umuceri, urutunganya amata, urutunganya ubuki, urutunganya inyama, urutunganya imbuto ndetse n'uruganda rwa kawunga. Muri Gatsibo hari udusozi tuzwi nk'agasozi k'Akagera, Nyagihanga, Gatsibo, Kabarore ndetse na Gitoki. Hari imigezi kandi izwi nk'umugezi wa Muvumba, umugezi w'Akagera, umugezi wa Nyagihanga ndetse n'umugezi wa Kagitumba. Muri Gatsibo haboneka amabuye y'agaciro, cyane cyane ni gasegereti ndetse na koruta. Ni mu gace ka Rubiha ndetse na Bugarura. Ibihingwa bikunze kuboneka muri aka karere ka Gatsibo ni ibigori, ibishyimbo, imyumbati, ibirayi, umuceri, amateke, ibitoki ndetse n'ibijumba. Amatungo borora cyane muri Gatsibo ni inka, ihene, intama ndetse n'inkoko. Abatuye Gatsibo babona amafaranga cyane cyane avuye mu buhinzi, ndetse bakarema amasoko hirya no hino mu karere nk'isoko rya Mugera. Kano karere ka Gatsibo gakurura ba mukerarugendo cyane kubera yuko kegeranye n'umugezi w'Akagera ndetse na Pariki y'Akagera. Hari abaza gusura kandi ikigo cy'umuco cya Gatsibo ndetse n'umusozi wa Kabarore. Hari abaza gusura ibishanga bitandukanye nka Nyagihanga. Hari n'abaza kandi kwiga ndetse no gusura amateka ya Gatsibo. Amacumbi ndetse n'amahoteli ushobora kubona muri Gatsibo ni Navaland Hotel, Ezira Boutique Hotel, Don Bosco Hospitality Center, Good News Guest House, Select Boutique Hotel ndetse n'ahandi. Reka ngushimire wowe twabanye muri iki kiganiro, wibutsa gukora subscribe niba utarayikora. Nitwa Aimable Niyongira. Munyemerere duhure ubutaha.